ibyo nibyo umuntu arokoka ariye kangahe kabiri ku munsi namwe watwumva muri mu mahanga mbese murya kabiri iyi niyo nyungu umubare munini cyane iyo babwiye kurya kabiri birabagora no guteka kabiri birabagora kuko kurya kabiri ni ukurya hake urya hari izuba kandi ukarya hake n'izuba ibyo nibyo bita kurya kangahe kabiri ku munsi kuko umunsi ugizwe na uyobowe n'izuba gusa izuba iyo ritaraza umunsi utaraza iyo rigiye umunsi ubugiye noneho tugomba kurya kangahe kabiri ku munsi tukabikuramo amahirwe yo kwibuka y'ubuhanga y'imbaraga y'ingeso nziza yarangiza umuntu agashobora kwihangana ugashobora kwaguseka ukagira icyerekezo mu buzima ibikuvumbura ntuvumbuke ibikurakaza nturakare yarangiza bitewe n'uko umubiri wawe ukagira imbaraga ngoko icyo bashatse kuvuga hari ahantu aravuze ngo ituma umuntu asohora imyanda mu maraso igatuma umuntu atabyimbagirana umuntu ntagware kaneke umuvuduko we ntagware indwara y'umuvuduko ntagware umwijima impyiko zikora neza kugwa persile ntabwo abyimba ingingo ngo agware gute ntagware rubaga impande imihango ntihagarara adatwite ntaribwa mu mihango umugabo n'umugore ntibabura ubushobozi bwo kubaka urugo ituma inkari zikora zimera neza ikaba ituma umuntu yibuka neza la salade de concombre natile usi on prefere avec des citrons de persile iyo uriye iyo concombre ugashyiraho indimu ugashyiraho na persile mange le soir ukabirya ari nka nimugoroba a la vérité de nettoyer l'estomac les intestins le foie et la gorge ibi bintu ko ari bitatu persile concombre indimu iyo biriye nimugoroba bivanze bikogereza igifu bikoza amara bikoza umwijima bikoza impyiko bikoza n'umuhogo tugomba kubaho ariko dufite intego ni amahoro mu buzima noneho mu mubiri wacu naho hagomba kuba mwiki amahoro ni umubwiriza karindwi cumi na kabiri ni imigani gatatu murongo wa karindwi n'uwa munani uyu mubiri wacu dutunze ugizwe n'amagufa 206 ukaba ufite ugizwe n'ingingo ukagira imitsi yumva n'imitsi ijyana amaraso ukagira imihore yarangiza ukagira ubwonko aho hose hagomba kugira amahoro mwene muntu akwiriye kumenya neza ngo mubwiriza karindwi cumi na kabiri ubwenge n'ubwugamo ubwenge ni iki mbese mwese nubwo wenda twatinya imvura muri kubona mukabona mutamanuye imitaka kubera iki ubwo igicu kitubereye ubwugamo kiturinze izuba none ubwenge nabwo kuri nyirabwo ni iki ni ubwugamo ngo nk'uko ubutunzi nabwo ari ubwugamo akamaro ko kumenya naka ni uko ubwenge burinda ubugingo bw'ubufite ubwenge burinda ubugingo bw'ugize ute bw'ubufite iri jambo ndaryitaho cyane nkoresheje ibintu navuga ko ari byinshi ubwenge burya ni iki ni ubwugamo muri kino gitabo mfashe cyitwa intekerezo imico n'ubumuntu hakoresheje paje ya 825 ndasoma na 827 haranditse ngo la plupart des indisciplines traverse la vie en désaccord avec les autres umuntu wese w'imfurambi benshi mu bantu biki b'imfurambi ubuzima bwabo baburangiriza mu kutumvikana n'abandi ikimenyetso cy'uko umuntu ari imfurambi ni ukunanirwa kumvikana n'abandi usaba umwenda ntiwishyure kandi bakugujije wanyura hagati y'intabire ntukandagire mukwawe ugakandagira mukw'abandi yarangiza igiti cy'undi nticyukomagura benshi mu b'imfurambi barangiriza ntibashobora kumvikana n'abandi le esquia des échecs alors qu'ils auraient pu connaître des succès umuntu wese w'imfurambi aratsindwa aho yari kuzatsinda irambye ne pense que la vie les regarde lankine ubuzima bw'imfurambi buhora bwibwira ko nta cyo azabona kereviene a pense que yavango kene le frate ni le cajore baba bashaka umuntu wo kubashonyagiza no kubarata ise vange aha isa la societe bakunda kwihorera bitewe no kwanga rubanda aruwiranse le defi babera nabi bagenzi babo izo nibo bantu bita ngo ni imfurambi veya toutes ses habitudes
mwirinde ibintu byose il faut enseigner aux hommes et aux femmes qui doivent être attentifs à toutes leurs habitudes mureke twigisha abagabo n'abagore kugira amakenga mu kamenyero kabo kose kugira amakenga muki ya toutes leurs pratiques non mu mikorere yabo yose et renoncer immédiatement aux choses qui sont malsaines pour le corps et qui obscurcissent l'esprit maze muzibukira kandi kose kandi bwangu kagwa nabo umubiri n'intekerezo kagwa nabi umubiri kakijimisha intekerezo mwirinda kandi kose kakwa nabi imibiri yanyu kandi kakijimisha intekerezo page ya 827 mwisubiheruka icyo cyigisho vivre avec un objectif mubeho mufite icyerekezo mubeho mufite iki icyerekezo nous devrions vivre en vie de monde futile mureke tubeho nk'abantu bafite icyerekezo cy'isi ya hazaza vivre une vie à l'aventure sambi est un véritable malheur kubaho isi kubaho usa n'umuntu uzerera mu bitekerezo nta mugambi ufite ubugushije ishyano ubugushije iki kubaho ntaki nta cyerekezo gusoho cyo bita deambirage gusoho kugenda bakwaza mvuge hembyo hari umusore yari mu byara wacu ari mutagakunda kubikirara nuko ahura nawe twari hakurya bamubaza tise uvuye heno ati mvuye nani none ukabwiye ati kwa banani ubwo nuva mvuye ntuza ngiye kwa bantuza ntuza ni hehe nuko bantuza ho tugomba kwirinda kubaho ubuzima butagira icyerekezo amasaha 12 yagenewe gukora ukagira icyerekezo amasaha 12 yagenewe kuryama ukagira icyerekezo ihinga ryahaguruka ukagira icyerekezo wajya ku ishuri ukagira icyerekezo wabutegeka ukagira icyerekezo wabura umugabo ukabufite icyerekezo mwakurikiranye neza uriya kubaho udafite icyerekezo ngo burya ubugushije iki ishyano nous avons besoin d'un objectif dans la vie dukeneye icyerekezo mu buzima que Dieu nous aide tout à faire preuve d'abnégation Reka Imana idufashe tugaragaze kwiyanga a être moins soucieux de nos aises personnelles umuntu agabanye guhora yitayeho no kwinezeza de nos intérêts égoïstes umuntu agabanye kwiyitaho gusa no gushaka kwikubira ya faire de Dieu non pour honneur que nous espérons arrêter d'ici bas tujye dukorera abandi byiza atari gushaka mu icyubahiro no ku isi tujye dukorera abandi byiza atari kubashaka mu icyubahiro hano ku isi mais parce que terre est le but de notre vie tujye dukore byiza kabantu bafite uwo mugambi tujye dukore byiza ariyo ntego tuzi neza ko tugomba gukora neza yarangiza et que cela réalisera l'objectif de notre existence et de nous bizatuma mugambi wacu wo kubaho ubwirwaho que notre prière s'élève vers Dieu mureka amasengesho yacu yerekeza ku Mana afin que nous libère de notre égoïsme tubwire Imana ngo niturokore kwikunda kwacu tuyibwire ngo niturokore kugira ute kwikunda kwacu ubwo niho tuzaba tugeze ahantu heza kandi hatunganye bizadukosora bizaduha uburyo bwiza bwo kubaho no kumeregwa neza kuko abantu benshi cyane iyo tubayeho mu buryo nidushaka turye ariko nitumara kurya no kurya kugira umugambi kugira icyerekezo ndabisoma kugira ngo nibura muri kino gitabo mfashe cyitwa l'essentiel mu byo bise da l'évangélisation sanitaire icyo umuntu yageraho akabageze cyangwa se umugambi wivuga butumwa ry'ubuvuzi bakoresheje mu ijambo page 324 baza kuvugamo 334 harimo aya magambo agira ati ndasomamo aya magambo akoreshejwemo ijambo oya ni 134 nari nibagiwe 134 haranditse hagira hati les personnes qui consomment des repas par jour umuntu wihigiye cyo kurya kabiri ku munsi umuntu urya kangahe kabiri ku munsi ont tendance à avoir un meilleur contrôle de poids ibiro byabo ntabwo byasaguka mwe de durere ntibakunda kugwara indwara zibarya une meilleure absorption des aliments nutritifs
ibyo barya birabayoboka mwe dastume umuntu rya kabiri ku munsi ntago ari amahwima d'allergie ntago agira umubiri w'umwinanirwe ine meilleure digestion ibyo kurya rya bigogorwa neza muri we mwe irritable umuntu rya kabiri ku munsi ntakunda kurakazwa n'ubusa intellect privife arabanguka mu kujijuka ine meilleure mémoire akunda kwibuka plus d'énergie agira imbaraga économise de l'argent mu buzima busanzwe arazigama ntasesagura ese kurya kabiri ku munsi si byiza ibyo ni byo umuntu arokoka ariye kangahe kabiri ku munsi ariko reka turebe abantu bamaze kubigeraho kurya kabiri ku munsi nibura abantu muracyarya birenze kabiri ni kabiri katuraba abagore bajya bateka kabiri ku munsi ngaho shiramo boko hejuru komagize ubwobara namwe watumva muri mu mahanga mbese murya kabiri iyi niyo nyungu umubare munini cyane iyo wabwiye kurya kabiri birabagora no guteka kabiri birabagora kuko kurya kabiri ni ukurya hake urya hari izuba kandi ukarya hake n'izuba ibyo nibyo bita kurya kangahe kabiri ku munsi kuko umunsi ugizwe na uyobowe n'izuba gusa iyo izuba iyo ritaraza umunsi utaraza iyo rigiye umunsi ubugiye noneho tugomba kurya kangahe kabiri ku munsi tukabikuramo amahirwe yo kwibuka y'ubuhanga y'imbaraga y'ingeso nziza yarangiza umuntu agashobora kwihangana ugashobora kwaguseka ukagira icyerekezo mu buzima ibikuvumbura ntuvumbuke ibikurakaza nturakare yarangiza bitewe n'uko umubiri wawe ukagira imbaraga ngo icyo bashatse kuvuga hari ahantu ntabwo mbatinda nanjye ndi mu bantu bari bugane burya ubwenge ni iki n'ubwuga nk'uko ubutunzi ari ubwuga akamaro ko kumenya naka ni uko ubwenge burinda ubugingo bw'ugize ute abantu benshi cyane bararwaye kandi bashaka kutarwara ariko umuti urasharira aho kugira ngo umuntu aribwe n'umuti abenshi bahitamo kuribwa n'indwara kikaba ikibazo hari indwara tuzakizwa n'ingeso nziza hari indwara tuzakizwa na gahunda nziza hakaba n'indwara tuzakizwa n'imirire myiza noneho ndagira ngo mu bintu byitwa gutinda uyu munsi ntabwo dufite gahunda yo gutinda ahubwo reka tunyaruke gato cyane twibaze ngo mbese dukore iki mu kwivura hari utuntu tugiye tubaho ku isi abantu benshi cyane batazi ariko nifuza ko bamenya hari utuboga tugiye gusa na sereri muzaduhinga hano iwanyu twakwera utwo tuboga bajya batwita persile ni mwene wabo w'igisura ni mwene wabo w'umunyanja dukungahaye mu cyo bita chlorophyll yarangiza ubwo ndavuga ngo n'abari hanze batwumve kuko ni utuboga tworoheje tudahenze tutafata umwanya munini duhinze ntidufata hanini ariko dufite akamaro gakurikira le persile est incroyable riche en provitamine A mu buryo burenze urugero utarinda wibaza persil irakungahaye muri vitamine A irankontye pri kere carotte arega ahubwo persil irusha na karoti vitamine A icyo nihutiramo cyane haravuze ngo le persil est mirage arango ce n'est pas pour autant qu'il faille en abuser non plus ariko nubwo ari nziza ntibavuze ngo uzayirirenze urugero absorbe entre de grande quantité là des effets secondaires ntabwo wakwemera ko kurya nyinshi byakugiraho ingaruka byari ki rero iyo yiriye ku rugero rwiza le persil est une stimulant générale énervant abantu bayirya bagira imbaraga mu mubiri no mu bwenge ire anti anemic abantu bagira amaraso ntabwo babura amaraso yo bayirya anti rashtika amagufa yabo arakomera anti cobitica amaraso yabo ntabwo bamaze kandi yipfundikanya anti exothermic abayirya ntabwo bagwara indwara z'amaso c'était na pertif ni kiribwa gitera kuryoherwa irestomachic abantu bakirya ntibagwara inzoka ibisebe byo mu kanwa no mu gifu detoxica ikaba yoza amaraso ikura myanda mu maraso depuratif iranayoza antiseptic disa irinda imbuto mbi z'amaraso z'indwara mu maraso ditibe digestif ikayikura mu myanya igogora de voies urinaires mu nzira zo kwihagarika diuretic tera kwihagarika neza
ire aside ayirike chlorure bintu byose bwakuyagarika bikaribwa ibikuramo amenagoge ikabikura amavuta menshi mu maraso vasodilateur dilatateur ikabituma imitsi yoroha regenerateur capillaire ituma imitsi yaribye guhombana ikomeye mito ifunga yongera kugarura itoto stimira si ibyo gusa itera imbaraga fibre musculaire intestinale urinaire biliaire uterine fermifuge ikoresha neza amara ikoresha neza inzira zo kwihagarika ikoresha neza agasabo k'indurwe ikoresha neza nyababyeyi ikaba yica inzoka ako niko kamaro ka persire rero hari igihe bayihuza n'ibindi kugira ngo nibura abantu bayikoreshe inabagirire akamaro muri kino gitabo cyo kindi kirana nasomaga kitwa manger gerisse iki cyo ngiye gusoma kitwa santé par la plante bakoresheremo ijambo navuga ko rikomeye ryiza umuntu wese yazirikana kandi yahana agaciro kandi bigashoboka kuko turiho mu gihe cyo kumenya no gusobanukirwa iyi persile bavuze ngo le persile contient de la vitamine C en abondance irakungahaye muri vitamine C inetwa restoma estimire la production de sucre gastrique yoza igifu neza kandi gatuma igogo indurwe ziba ziboneka zihagije mu gifu hepfo arakomeje ati eraji comme sidorifique soulage l'hydropisie la jaunisse l'hypertension artérielle les affections hépatiques et rénales la goutte le rhumatisme les règles tardives la menstruation douloureuse l'impuissance les troubles et la meilleure aussi la mémoire rero ikora byinshi aravuze ngo ituma umuntu asohora imyanda mu maraso igatuma umuntu atabyimbagirana umuntu ntagwarekaneke umuvuduko we ntagwara indwara y'umuvuduko ntagwara umwijima impyiko zikora neza kubwa persile ntabwo abyimba ingingo ngo agware gute ntagwara rubaga impande imihango ntihagarara adatwite ntaribwa mu mihango umugabo n'umugore ntibabura ubushobozi bwo kubaka urugo ituma inkari zikora zimera neza ikabituma umuntu yibuka neza ngako kamaro ka persile noneho hakaba akandi gihuzwa nako bita concombre kamwe gombera kuduhaza mu Rwanda turahari twinshi kandi Rwanda rwinshi cyane abantu benshi bagara mu masoko le concombre est un diurétique efficace concombre itera kwihagarika neza permet d'éliminer les toxiques iyo mu maraso harimo myanda iyikuramo la salade de concombre natile aussi on préfère avec des citrons de persil iyo uriye iyo concombre ugashyiraho indimu ugashyiraho na persile manger le soir ukabirya ari nka nimugoroba ara vérité de nettoyer l'estomac les intestins le foie et la gorge ibi bintu ko ari bitatu persile concombre indimu iyo biriye nimugoroba bivanze bikogereza igifu bikoza amara bikoza umwijima bikoza impyiko bikoza n'umuhogo ngaha kamaro kiki ka kokombre iramutse ihuye na persile igahura niki n'indimu ndagerageza kuvuga n'indimu ubwayo kuko wenda nibwira ko abenshi bayibona indimu nk'ikiribwa cyiza abantu benshi cyane wenda badakunda ariko cyiza indimu ni kimwe mu bintu bikomeye page 269 muri iki gitabo haranditse hagira hati il combat le gaz fortifie l'estomac soulage les maux de tête le vertige le tourdissement et les nausées indimu ikura imyuka myinshi mu nda igatuma igifu cy'umuntu kigira imbaraga irinda abantu indwara z'umutwe ikizungera abatubwenge ibasubiza ku gihe ibarinda iseseme irituma amaraso atipfundikanya izibura impagarika y'umuntu yoza amaraso ubwayo ikavura impiswi ikarinda abantu imice y'amacinyamyambi ikababuza kurwara imitsi yumva umutima ugatera neza akarinda umutima uhumbaguriza irinda rubaga impande igatuma imitsi ihorana itoto ikingira kansere ibuza abantu kurwara igituntu nibyo bintu nasoma igifaransa gike nsoma ikinyarwanda kirekire bitewe n'uko ibyo byose mvuze birimo baravuze ngo le perifire ça combat la diarrhée la dysenterie les affections nerveuses palpitations cardiaques
rimatizm, arteriosklerose, kanseri, tuberkuloze, esifiris. Rangiza urumva ko gufata bira bintu ko ari bitatu yandimo ugafata concombre ugafata persil ukabihuza ubonye umuntu ukomeye cyane. Rero kuko ni ugushaka amahoro umuntu ayihaye. Ijambo ry'Imana rikwigisha ukurya n'ukunywa rikagusha kubana n'abandi rikakwigisha kubana n'Imana. Iyo rikuyoboye kubana n'Imana ugira kwizera, kuyobana n'abantu ukagira ingeso nziza, kubana nawe ubwawe ukagira ubwenge. Ibi by'Imana idusaba mugenki kingiki. Ntabwo huko nababwiye ntabwo ndibuje ntinda kuri buri kintu, ahubwo ndashaka ngo nibura ngana ku musozo some aya magambo mu gitabo kitwa ubutumwa bwatoranijwe muzingo wacyo wa kabiri. Haranditse hagira hati haranditse ibyo bita salosari pari niyo avec le Christ, agakiza kagira ku muntu iyo yiyunze na Kristo. Agakiza kagira gate gentangara abantu bashaka kubana na Yesu mu bigaragara ariko mu by'umwuka bakanga, sibyo? Isi nibizuye nibyande nibyo witeka isi nabagize bate wowe uru w'Imana nibyo ufite nibyiki. Iyi kubwiye kuyisenga ntabwo bikugoye, ahubwo ubwira ngo ayo mahirwe yaguhaye akuyoboke. Mwakurikiranye neza, murabona mugabagabo benshi cyane twakubise mu dukoti, haryo wakuraho intugu twaberwa, twakubise mu dukweto, wakuraho ibirenge byacamo. Abadamu ndi kubona bambaye utubruze, wagira ngo mwe kugira amabere mwaberwa. Buriya njya ntangara, umuntu afite igishoro Imana yamuhaye kandi agasuzugura Imana, aho ishema rye n'icyubahiro cye abikesha iki? Abikesha Imana. Nta mpamvu yo kujya bakubwira Imana ngo yiterere hejuru, kuko no kwiterera hejuru ivuze ngo mpe igishoro cyanjye wayoberwa iyujya. Uvuze ati mpaye amaso n'ayo maguru umpe n'umurima w'ubutaka ndabujyanye, asigaye ngiye kubusubiza iyo nenera bukuye, asigaye usigare wibera aho ngaho ubera igihangana, cyakora ndagusigira umubiri. Byashoboka? Iyi myambaro twambaye iva mu by'Imana yaremye. Ibyo turya tubikora mu by'Imana yaremye. Gutekereza nuko Imana yashyizeho ubwonko, kugenda nuko yubatse amaguru, gukora nuko yashyizeho amaboko, guseka nuko yashyizeho umunwa, kumva nuko yashyizeho amatwi. Ntibakakubwira kubaha Imana ngo usange basa n'abakuboye, kuguhendahenda ngo uyikunde. Ndagira ngo umwana yamara mu nda amezi iminsi 2288 akaba ari amezi 9 yarangiza. Muri ako kanya amaze gutandukana na nyina, ibyara amaraso byamutungaga mu nda bigahinduka amashereka, se na nyina batakoza komande. Imana niyo kubaho, niyo gukundwa, niyo kwitabwaho. None se burazi ngo reka wenda naye kuvuga byinshi, isi nibiyuzuye n'ibyande, nibyo witeka isi n'abagize bate. None kugira ngo tuzabone agakiza, ibyo umubiri twarabibonye dusigaye ibyo kuzabona ubugingo buhoraho. Ubwo rero udahendahendegwa kurya no kuryama, ntuhendahendegwa guhinga no gukora, wige uhendahendegwa gusenga Imana, ajya wiyunga nayo, niyo mahirwe yawe. Impamvu somme nous insensibles sur le peuple, nous le peuple de particulier, et ça turiyumvisha, turi abantu batiyumvisha kandi turi ubwoko bwatoranijwe, la nation sainte, ishyanga ryera. D'amour inexprimable que Dieu a marché envers nous, ntabwo tujya tumenya neza urukundo rutagira akagero Imana yatugaragarije. Ntabwo tujya duha agaciro urukundo Imana yagize ite yatugaragarije. Dore ibyo dusabwa gukora ni ibingibi ngo tube tubaye ab'Imana. Aravuze ngo sekirifo tetini niyo vivante avec Jesus Christ. Dore icyo usabwa ni ukwiyunga n'ubumwe buzima hamwe na Yesu Kristo. Se davoir un cœur renouvelé. Icya kabiri usabwa ni umutima wavuguruwe. Gatatu, d'accomplir les œuvres de Christ dans la foi. Icya gatatu usabwa ni ukora imirimo ya Yesu ufite kwizera. Kane, la bere, yukorana umuhati. Gatanu, l'amour, ikindi ukeneye cya gatanu ni urukundo. Gatandatu, patience, ni ukwihangana. Karindwi, dusere, ni ukugwa neza. Umunane, ni esperance, aribyo byiringiro. Kugira ngo ubufatanye ubumwe na Kristo, ugomba kubanza wiyunga nawe, ugahinduka mu mutima, ugakora imirimo yo mu kwizera, ukaba umunyamuhati, ugakunda abantu, ukihangana mu buzima, ukaba umugwa neza kandi ukagira ibyiringiro. Toute âme née avec Christ deviendra missionnaire vivant pour tout son entourage. Umuntu uzaba yamaze kumwe na Yesu
azahinduka umubwiriza muzima amuzengurutse azahinduka umubwiriza muzima ahagize hati ahamuzengurutse chaque dwase demande avec anxiété buri wese niyibaze ahangayitse mu mutima ati ejo permis au sentiment d'envie de jardin de pénétrer dans mon cœur naba narigeze nemerera igomwa n'ishyari kunturamo buri wese nabyibazeho naba naremereye iki igomwa n'ishyari kunturamo kunturamo si wi e kristeni yapa niba byarabaye ubwo Yesu ntanda ubwo Yesu ntarimo yavuyemo ishyari ryinjiye Yesu avamo igomwa ryinjira Yesu akavamo ubwo mufite mu nyandiko no mu kanwa ariko mu mutima ntagize ati niba yari bizatura muri we ntabwo mbatindira icyo nari nshaka kwarukwerekeza hagusa kubaha Imana niyo nzira y'iki y'amahoro mu mutima niyo nzira y'amahoro mu muryango niyo nzira y'amahoro mu baturanyi niyo nzira y'amahoro mu itorero niyo nzira y'amahoro mu isi niyo nzira y'amahoro mu bivuga butumwa niyo nzira y'amahoro mu buzima bw'umuntu Imana ibiduhere mu izina rya Yesu.